Ibihe byiza kuri mwese mwese wo kwica BTN TV muri aya masaha aho ino mwe tubageza amakuru akaba ari amakuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola ndi kumwe na Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze dutangira n'amakuru twabateguriye umuryango mpuzamahanga utabara imbabare Croix Rouge Rwanda kuri bongeye kugoboka abahuye n'ibiza byibasiye akarere ka Rubavu maze batanga inkunga y'amafaranga asaga miliyoni 40 reka byinshi kuri inkuru tubibaze Jacques tuyishime Nabaturage bo mu karere ka Rubavu bashimira umuryango mpuzamahanga utabara imbabare Croix Rouge Rwanda wongeye kubagoboka kuba inkunga y'amafaranga yiyongera kufasha abahuye n'uyu muryango mu bihe bigiye bitandukanye ubwo bamaraga guhura n'ibiza byibasiye aka karere ka Rubavu nijoro ryateke ebyiri rishyira teke eshatu Gicurasi 2023 oh nabyakiye neza Bikira Mariya gumiza abafasha Yezu abagenda imbere kuko nari ndi kubura icyo nifashisha uri ku Croix Rouge Rose dukona ishaka kumvana mu bukene uko niyo narimvite niyo narimvite buno wenda yarushaho akona gasabune ngabona iki ibintu byinjye ngiyebye ebakomeze bavuga ko ngo ibibiza byabasize heru heru umwana yamaze kunyambutsa bucura bwanje hanyuma inzu nayo ibiraguye amazi byose irabijyana ndasafuriya mbira ndasahani ndagikombe iradyo yanjye nayo iragenda nto tare ibintu bikomeye cyane hari mu masamu 8 turabyuka dusanga amazi yatuzitiye cyakora tugize amahirwe tubona tuvuyemo turahunga duhungira ahantu ku musozi ubwo nyine tubahunga aho uyu mukecuru akomeza avuga ko ari ubwa mbere yarabonye ijoro ribi riri ajoro niho nari naribonaho ubu ndashaje ariko niho nari naribonaho naravutse ndakura ndahashakira none dore ndashaje Ijya niho nabibonaho rwose. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo amafaranga 2200 bahawe yo gusenya inzu zabo ndetse n'ibihumbi 60 kuri bamwe yo kwifashisha bahaha atarayo gusindira ngo ahubwo arabafasha kwikenura. Eka da ku munsi nibyo biba birimo mwana wanjye. Mbabaye. Ni turyonga ahingisha n'akabara ngagura imbuto ngatera ngazabona ibyonje. Ikibanze kinaje kuyakoresha naguramo gasafuriya ngurimo udutewe ni uko kurya n'umwambaro itangazamakuru riganira na Nyirasengimana Monique umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyundo yagize ati abagiye gufashwa uyu munsi rero n'abagiye gufashwa na Croix Rouge y'u Rwanda harimo abari buhabwa amafaranga abafasha gusana amazu kuko ngo aho ngabo magana abagomba gusana amazu gusanirwa amazu ni abantu twagenze tugasanga ko aho hantu nta bidasanzwe bihari ntabwo ari muri high risk zone ku buryo bahimuka ariko hakaba hari n'abandi barahabwa amafaranga 60,000 abunganira mu bijyanye no kugira ngo bahahe yabo nabo ni babandi twarebye dusanga mu by'ukuri barakondesherejwe ariko bakeneye n'ubundi gukomeza kubaho mu muryango nanone itangazamakuru riganira na Mazimpaka Emmanuel ushinzwe itumanaho mu muryango mpuzamahanga utabara imbabare Croix Rouge Rwanda yagize ati baje gutanga inkunga mu rwego rwo kugoboka abaturage bahuye n'ikiza ariko iki gikorwa ntabwo ari mu karere ka Rubavu gusa twagikoze kuko uturere uko ari turindwi twahuye n'ikibazo cy'ikiza ni kuvuga uturere dutanu two mu ntara y'Iburengerazuba tukongeraho uturere tubiri two mu ntara y'Amajyaruguru ari akarere ka Musanze ndetse na ka Burera utwo turere rero twose uko ari turindwi Croix Rouge y'u Rwanda yatanze miliyoni zigera ku 170 uretse aba baturage bawe n'ibiza bakomeje gufashwa n'umuryango mpuzamahanga utabara imbabare Croix Rouge Rwanda mu myaka 60 uyu muryango umaze gukorera mu Rwanda wagiye ukora ibikorwa bigiye bitandukanye bigamije kurengera ubuzima bw'abanyarwanda Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu arakoze Jacques Tuyishime naho kuri wa gatanu imusambira mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo habereye impanuka aho imodoka ya Fuso yagonganye n'imodoka ya Hilux abaturage bavuga ko umushoferi wa Toyota Hilux bamushinjaga gusinzira atwaye reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Janvier Kamanzi Semigabo afatanyije na Ndahiro Valens Papi Jyewe ni roturuvye nyene yanyegereye ku buryo numvisha ari kunkuru nari mu gice cyanjye we ampera mu Rubavu angonga sohokana inyuma
n'impanuka yabaye ahagana saa tanu n'igice bishyira saa sita z'amanywa kuri uyu wa gatanu tariki 15 z'ukwa cyenda, ikaba yabereye mu kagari ka Buhoro mu murenge wa Musambira mu majyepfo y'u Rwanda. Bamwe mu baturage babonye iby'iyi mpanuka kuri mikoro za BTN TV bashimangira ko umushoferi wari utwaye imodoka ya Hilux yari ifite plaque RAB 348A ariwe kabitera w'iyi mpanuka. Nubwo ibinyabiziga ari byo byangiritse, ku bw'amahirwe ntihagira ukomerekeramo cyangwa ngo ahatakarize ubuzima. Reka turebye dusesenguye dusesenguye tukareba rwose habayemo burangare, habayemo burangare ndetse mvuze navuga kuri iriya modoka ya Toyota. Ndabona rero iyi Toyota yinjiriye yamanukaga, uriya wi Toyota yarangaye rwose kuko urabona yamanukaga ari mu mukono we, ubirebesheje amaso urabona uwarangaye n'uzamuka yinjiriye undi, rero undi yanamubishije. Murabunga nk'abanyarwanda nyine, murabunga nk'abanyarwanda nyine, ikosa ntirizongere kubaho. Icyifuzo cyacu twakangurira abashoferi kutajya barangara bari mu muhanda, nicyo twabasaba. Mbonye kuriya nyine ikamyo imanuka n'inuzi izamuka, mbona ikamyo barayigonze, ariko ubwo ndumva njyewe umushoferi ntago yaba amanuka ngo agonge uzamuka, ndumva bitashoboka. Iri kumanuka hariya, nanjye nari ngeze hano ndi gusunika igare ngenda, ino fuso yari yafashe umukono igice cy'ahantu ho gatoya, none umushoferi witeye atari kuzamuka, uriya mushoferi we byamutunguye agiye kuyigonga asa nk'ukata, noneho uriya nawe abonye bamugonze inyuma derayigarura hariya igihe yagiye no kugwa muri rigori, bari bangonze kabisa, nimise nirukanka. Ku ruhande rw'umushoferi wari utwaye fuso nawe ashinja mpagaze he kumusatira, ahatanatinya kuvuga ko ngo uyu mushoferi bishoboke kuba yari yafashwe n'ibitotsi. Nerekezaga i Kigali, ngeze hano nkuye n'imodoka tubisikana irangonga mu gipande cy'inyuma, nari mu gice cyanjye twabisikanaga, niniri yihagaze hariya yansanze mu gice cyanjye kuko namanukaga nerekeza i Kigali ngenda, noneho we ampera mu rubavu angonga asohokana inyuma akubita igipande cy'inyuma icyuma cyose kiragorama kivamo, biri nko ku giciro cy'ibihumbi nka 400. Icyifuzo cyanjye ni uko nawe ataje ngo twumvikane, nibe numva yankoreshereza, uretse ko we namubwiye akambwira ati reka baze bapime, tukaba dutegereje ko bapime, ntago baragera hano. Tumanuka iriya modoka yaje idusatira agerageza kuyihunga, ayihunze imugonga igice cy'inyuma yahungishije kabine, abisikanaga yasaga n'uwasinziye, we yasatiraga igihande cyo hirya, nta modoka yindi asatira mu ruhande rwacu mu gipande cy'ibumoso. Ibi mpagaze habitera utwatsi avuga ko nawe atari we wateje impanuka, ngo ibi bizagaragazwa na polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda. Urabona yazamukaga nanjye namanukaga nako nazamukaga bamanuka, ye nazamukaga barimo kugenduka, ngewe ni roturuvyo nyene yanyegereye ku buryo numvishe ari kunkuba, wahangiritse urugi n'itama, hangiritse nk'uru bintu by'ibihumbi nka 400 gutyo, n'uruhande rwanjye. Ubwo twakoraga iyi nkuru hari hagitegerejwe polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda kugira ngo bapime iby'iyi mpanuka, dore ko izi modoka zagonganye, imwe yari iri mu cyerekezo cy'iza Kigali, indi iri mu cyerekezo kijya mu majyepfo. Bigaragare ko ibivugwa n'abaturage ko uyu mushoferi wa Hilux ariwe waba wataye umukono agasekura uyu wa fuso. Ibi bibaye mu gihe polisi idahwema gushishikariza abatwara ibinyabiziga kwigengesera, kubahiriza amategeko y'umuhanda, kuringaniza umuvuduko nka kimwe mu byagabanyiza impanuka za hato na hato. Ni inkuru ya Kamanzi Janvier mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu majyepfo y'u Rwanda. Tugarutse hano mu mujyi wa Kigali hazwi nko mu gishanga cyo mu Kanogo, hano mu mujyi wa Kigali hasanzwe umurambo mu mugezi bigakekwa ko uyu muturage yaba yaratwawe n'imvura. Byinshi kuri inkuru na Jeremy Iradukunda.
Umubyeyi watoraguraga amacupa yo mu bwoko bwa plastiki ubwo yageraga mu rugabaniro rw'uturere dutatu tugize umujyi wa Kigali aritwo Gasabo, Nyarugenge ndetse na Kicukiro yaje kugera mu mugezi uherereye ahazwi nko mu Kanogo niko guhita abona ikirenge cyanya kwigendera bagahita bahamagara bamwe mu baturage bari hafi aha bagahita bahuruza inzego z'umutekano nk'uko aba baturage bahageze mbere babidutangarije waruje gutora ubucupa yada gutora kari agacupa akahita abona kuri akuguru je nanjye nje kureba nsanga abantu bari kureba uko kuguru nanjye nje kureba nibwo nahise mubona oya kaguru karagaragara byanga bikunze ashobora kuba ari umugabo bya kaguru kamwe singa kari aho karigaragara hariya mu mazi karacyari mu mazi ntabwo twabona hanze ari ukuguru kugaragara n'inzego z'umutekano bazihamagaje naze zaje zisigaye no kuwukoramo tukareba ni umudamu watoraguraga ibicupa bino bibira uri kureba mu mazi uwe ngo arahageze agiye gutora kari agacupa ka energy abona ukuguru k'umuntu nibwo ahise azamuka amufata agafuka ke agenda abwira abari abanyerondo ko asanze umuntu umuhariye abaturage bakeka ko uyu muntu yaba yaratwawe n'amazi yo kuri uyu wa gatatu turimo bitewe ngo n'imvura yaguye bishoboka yuko yaba yaratwawe n'iramvura y'ejo bundi kwa gatatu najye ariko ndeba byanga bikunze biterwa n'ahantu yahagamye ntabwo yaba ari nk'umuntu wamwishe baza mutsindagiremo hari munsi ati biragaragara ko ari amazi yenda yamutwaye ahubwo ni ukutamenya ngo yenda yamukuye hehe ariko biragaragara ko byaba ari amazi ko ari nk'amazi yamutwaye uyu ikigaragara ni imvura yamuzanye kuko urabona haragaragara akaguru umutwe n'igihimba ntiwamenya aho biri muri nsiri ati yo byanze bikunze aya mazi yasanzwemo n'ahahurira amazi ava hazwi nka Rwampara ndetse n'amanuka ava za Gikondo yose agahurira muri aka gace gusa ubwo BTN TV yavaga muri aka gace inzego z'umutekano zo zari zamaze kuhasesekara ariko umurambo wa nyakwigendera wo wari utaravanwa muri aya mazi Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mujyi wa Kigali mu gihe haburi igihe gito kugira ngo abanyeshuri basubire ku masomo yabo hari bamwe mu bana baganiriye na BTN TV batangaza ko bababajwe no kuba batazongera gusubira ku masomo yabo bitewe no kubura ubushobozi ibishimangirwa n'ababyeyi babo bakavuga ko no kubona icyo kurya ngo ari ikintu kigoye reka byinshi kuri inkuru tubaza umuyange Jean Baptiste Ni mu gihe hasigaye imitsi barirwa ku ntoki ngo abanyeshuri basubire ku mashuri bamwe mu bana bo mu karere ka Nyagatare biganjemo abo mu murenge wa Karangazi bo bakomeje kurira batakamba bavuga ko batizeye ko bazabasha gusubira ku ishuri biturutse ku babyeyi babo nk'uko babisobanura Nuko tubwira ababyeyi ko badushyira mu ishuri bakatubwira ngo baraje babikurikirana tugategereza ntibadushyire ku ishuri ariko kebwe twashatse kujyayo twajya ku ishuri bakatwirukana batubaza ababyeyi inyungu yaje bundi yagiyeyo batari bafunga baramwirukana bamubaza ababyeyi nanjye rero iki gihe mwe nashakaga kujya ku ishuri ariko kubera ababyeyi batabyemera ntabwo babikunda icyo ni ikibazo nari icyo dusaba hari abashaka kwiga hari n'abadashaka kwiga ako muri twebwe harimo abashaka kwiga kandi turabishaka ako ayo mahirwe ntabwo turayabona bamwe mu babyeyi baba bana baganiriye na BTN TV nabo ntibahakana ko abana babo bataye amashuri ariko bakavuga ko ikibitera hanini ngo usanga ari ubushobozi buke nk'ubu ngubu nkanjye nihereyeho mfite abana bane mu bana bane mfite indya ari uko mvuye mu cyate kandi mbana n'ubumuga ikindi ari igihe njya guhinga icyate kikananira bikaba ngombwa ko ntaho ubwo icyo gihe nkakoze ni ngombwa kuburara urumva ikindi cya kabiri ntibiga urumva nase bafite se yaranaye ndiba na mu ikode no kuba ni kode ni intambara urumva ntabwo biga pe sinjye kubesha batatu n'ibiga nibo bakuru mfite nta n'umwe wigurimo biterwa n'iki n'ubushobozi buke dufite hari igihe ujya mu cyate akorera igihumbi nagwa kigura iniforme y'ibihumbi bitandatu wakoreye igihumbi ngira ukuntu uzagura inifomu umwana yaburaye twebwe n'ababyeyi aka gace aba bana impamvu batiga ni imibereho mike y'ababyeyi babo bajya gukora bakabura akazi ntabwo umwana ajya ku ishuri ngo azaburare kabiri gatatu ngo azasubireyo kandi nanone wajya ku ishuri
bakabana birukana ngo na ni fomo ngo naki kandi nabyo nabo nacyo bimereye nta bitumerewe nabe ntago umubyeyi ninzu babamo bamwirukana ararabonye n'umwana we nawe kararabonye bituma abana bajya kurara mu gasozi nta n'ikindi n'ubukene gusa bakomeza bavuga ko mu gihe babona ubufasha ndetse n'ubushobozi bakabasha kuba bagura bimwe mu bikoresho umunyeshuri akenera nta kabuza nabo basubiza abana babo ku ishuri bagakomeza amasomo nk'abandi bana icyagakorwa ni iki nimudufashe nk'abantu ni ukuri mudufashe pe turakunda abana bacu natwe bajya mu mashuri nk'abandi mfite umwana w'imyaka 11 nazi ishuri nuko rimeze kubera ubushobozi bukeye byakubitura ku bumuga mfite bigasanga ni ikindi kibazo nakajya nk'umuntu w'umuyobozi ugasanga ni ikindi kibazo ati nawe twakora iki urumva rero mudufashe rwose twasabaga ubuyobozi uko bwatuvuganira aba bana bacu bakajya mu mashuri bakatworeza bena nini fomo abana bakiga benda bakareko babigenza tukabona nini fomo bacu bakiga nta kindi abana basubira ku ishuri inzego zitandukanye by'umwihariko zirimo n'ubuyobozi bw'aka karere twagerageje kubaza ku miterere y'aba bana bakomeje kugaragara mu bice bitandukanye bavuga ko nta mahirwe bafite yuko bazasubira ku ishuri ntibyahise bidukundira mu gihe iki kibazo usanga ari nacyo kibimbarutso cya bamwe mu bana usanga baravuye iwabo bakajya kwigira ibirara cyangwa se kuba marine nk'uko bakunze kubivuga mu mihanda igiye itandukanye bitewe n'uko aba bana iyo uganira nabo usanga bakubwira ko mu gihe batagiye ku ishuri nta kabuza bahita bafata inzira bakerekeza iy'umuhanda bityo bagasaba ko inzego ubuyobozi zagakwiye kubafasha nabo bakabasha kuba bakwiga batitaye ku babyeyi babo gusa ubwo ubuyobozi bwagira icyo butangaza kuri iki kibazo gikomeje guhangayikisha benshi mu bice bitandukanye iyi nkuru tukazayigarukaho mu makuru yacu ataha Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare Muri iki cyumweru turi gusoza nibwo hasohotse amanota y'abanyeshuri bakoze ibizamini bya leta ndetse n'umwaka w'amashuri kuri ubu giye gutangira niyo mpamvu muri studio za BTN TV mu makuru yacu twakiriye umuyobozi uri mu bijyanye no mu burezi eka tubahe ikaze murakoze cyane yego hanyuma mwatangira mwibwira abakurikiye BTN TV nitwa Rwemarerekeraho Pierre Claveri ndi umuyobozi mukuru w'umuryango apejerwa uyu muryango ni washinze ishuri rya Lycée de Ruhango Ikirezi yego ucyumva Lycée de Ruhango Ikirezi ni ishuri dukorana na hano mu buzima bugiye butandukanye amashuri agiye gutangira kuri ubu imyiteguro yo kwakira abanyeshuri yaba abashya cyangwa se abo musanganywe yifashe ite imyiteguro igeze kure ni ibisanzwe kuko Lycée de Ruhango ni ishuri rimaze imyaka 24 icyo twasabwaga ni ukongera bimwe mu byumba by'amashuri twarabyongereye hanyuma amasuku yararangiye ndetse n'ibyo gusana n'ibindi abarimu barahari nta kidasanzwe kibura ngo twakire abantu hanyuma tugiye ku bijyanye n'uburezi buri uburezi bujyana n'ubukungu hari inkuru yari irimo abanyeshuri bamwe bari kuvuga ngo ntabwo bazongera kubona uburyo basubira ku masomo yabo bitewe n'uko ikibazo cy'ubushobozi gihari kuri ubu ibiciro ku masoko biri hejuru ese ku bijyanye n'imirire y'abanyeshuri yaba basanzwe cyangwa se bari kwitegura kuzaza nta cyahindutse ibiciro uko byari biri ku isoko umwaka ushize n'uyu munsi niko biri hari n'ibyagabanutse mu gihe leta yafataga umwanzuro wo gukura imwe mu misoro ku biribwa bimwe na bimwe hanyuma nubwo ntavugira minisiteri y'uburezi cyangwa MINALOC ariko barababyeyi nabo bagombye gushyiraho akabo kuko leta yagabanyije amafaranga no muri primaire kurya bushoboka ari amafaranga 990 ari no munsi y'ijana twe twari hagatwiga muri primaire niyo mpamvu umubyeyi agombye gukora uko ashoboye akabona uriya musanzu akabona n'imyambaro y'umwana uretse ko nta n'umwana abujijwe kwiga mu mashuri ya leta yego hanyuma reka tugaruke ku bijyanye n'amanota y'abakoze ibizamini bya leta mu myaka yashize twagiye twumva Lycée de Ruhango Ikirezi bitwara neza mu bizamini yaba iby'abanyeshuri bategurirwa n'abarezi babo bisanzwe cyangwa se ibizamini bya leta kuri uyu mwaka aho byari byifashe bite kuri uyu mwaka aya manota amaze gutangazwa nayo icyiciro rusange cyangwa tronc commun andi ntaratangazwa umwaka ushize twari twatsinze neza ubundi tronc commun ndetse no ku banyeshuri bahabwa diplome ko twabonye buruse zirenga ijana uyu mwaka nabwo nubwo bitarasohoka namenye ko tuzatsinda neza ubundi twe turi tiveti kurenza uko
turi muri general education turonkome tugira abana bake ariko nabo baratsinze hatsinzwe abana bane batsinze ku kigero kirenga 90%. Yego nkuko ari ubivuze ko mu bumenyi ngiro ari usanga akenshi mwibanda kuri umufite ama section anganiki cyangwa se nahe ama section mufite yigisha ibijyanye n'iki kugeza ubu dufite ama section 10 ariko harimo 18 akazasigaramo 10 kubera iki harimo 18 akazasigaramo 10 nuko hari ama section yagiye hindurira izina urugero nka Culinary Art ubu yiswe food and beverage operation ubwo rero dufitemo food and beverage operation dufitemo culinary art tukagiramo tourism tukagiramo breeding construction tukagiramo masonry masonry ubu yiswe breeding construction tukagiramo automobile engine technology na auto transmission and control system ni yahoze ari mekanike tukagira accounting tukagira multimedia production tukagira computer system and architecture tukagira fashion design fashion design yahoze ari tailoring tukagira na tailoring kuko iri hejuru ubwira imirarangiza tukagira nibyo bita hairdressing cyangwa se gukora imisatsi nzara n'ubwiza yego nayo masexy arimo kugera umunsi hanyuma twagiye twumva abanyeshuri boherejwe na leta mu kigo cyanyu cya Lycée Ruhango ikirezi nyamara hari abazi ko ari ikigo cya prive ari ikigo abanyeshuri bo ubwabo baza gusaba umwanya ariko leta ntiyohereze y'abanyeshuri bimeze bite nakoze leta y'u Rwanda mu rwego rwo kugira ngo abanyeshuri 60% biga ubumenyi ngiro yahisemo kugirana amasezerano n'amashuri y'ababyeyi kubera ko amashuri ya leta y'ubumenyingiro atarahagije yifashisha amashuri y'ababyeyi kugira ngo bashe kugera ku ntego ya 60%. Ni muri ubwo buryo twagiranye amasezerano na Minisiteri y'Uburezi yo kohereza abanyeshuri boherejwe na leta hanyuma ikagira n'ibyo ibagenera. Yego kuri babandi noneho batoherejwe na leta ariko bifuza kunyarukira muri Lycée de Ruhango ikirezi bagahabwa ubumenyi nk'uko n'abandi bose bigenda hasabwa iki hasabwa urupapuro yatsindiyeho n'amafaranga 500 yo kwiyandikisha kandi akaba aratsinze neza yego hanyuma noneho kuri message waha ababyeyi ubwo hari message yo guha ababyeyi hari message yo guha abanyeshuri yabo barangije mu kigo cyanyu kuko nagiye numva hari n'abahawe bourses zijya hanze y'u Rwanda bo urabaha iyihe message kugira ngo tunakomerezeho n'andi makuru message naha abanyeshuri nikurikira kwigana umwete ubu nta wundi murage waho umwana uretse uburere uburere bujyanye n'ubwo mu rugo ariko bujyanye n'ubwo ku ishuri yego niyo message numva nabaha hanyuma nyuma kwigana umwete hari ikiribanziriza bita uburere discipline nicyo kintu cya mbere kizabahesha umugati cyangwa se akazi n'ibindi byose ubutumwa naho ababyeyi nubwo kuba hafi y'abanyeshuri igihe cyose umwana agiye ku ishuri ntabwo bihagije kuba aramuhaye umuyobozi w'ishuri n'abamufasha n'abarezi baho hagomba gukurikirana imyigire y'umwana wawe n'imibereho ye n'imyitwarire ye kuko umwana ni uwabombi umwana ni uw'ababyeyi akaba n'uw'ishuri nibwo butumwa numva nabaho yego hanyuma kuri wa wundi ushaka kumenya nimero ya telefone ashobora kuba yabahamagaraho cyangwa se ibindi bisobanuro kugira ngo abashe kubagana yego bahamagara 07 8 38 62 13 13 iyo ni nimero ya principal w'ishuri 07 8 8 38 62 13 13 batamubona nanjye nabafasha 07 8 8 38 62 13 19 yego bashobora no gusura urubuga rwa www.apg.rw hari indi message se waba wari watugeneye kuri ubu tukaba tutayitambukije n'ebyiri ni ugushimira BTN yadutumiye kuri uyu munsi hanyuma nkasaba ababyeyi kohereza abana ku ishuri ku gihe kubera yuko amezi atatu ni forumire ndende iminsi yo kwiga ntabwo irenga 60
iyo yamaze indi 20 ataraza ubwo umuhaye 40 niyo kwemeye ibizamini niyo gukosora ibizamini nimwe batahamo ashobora kwiga 20 yego igihe n'amafaranga murakoze murakoze cyane reka tubashimire ku mwanya mwaduhaye kugira ngo mwashe kubana natwe mu makuru namwe turabashimiye yego dukomeje n'andi makuru twabateguriye reka tuyakomeze hano mu mujyi wa Kigali abaturage batuye mu kagari ka Gateko ni murenge wa Jari wo mu karere ka Gasabo kuri bari gutabariza umuturage wakubiswe inyundo n'abavuga ko bakomeye kugeza ubwo yajyanywe kwa muganga ari intere ababikoze ntibakurikiranwe inkuru irambuye na Ndahiro Valence Papi Faranswa baje batwirukankana nanone bamuri inyuma Faranswa anasigise baje bamwirukankana batwirukankana gutyo umugabo ni nyirakabari ni nyiri kano kabari ubwo tugeze hano Faranswa aravuga ngo rekanze n'inyondo yanjye munda inyondo aragenda arayizana bafaranswa baratwirukankana uwo mugabo yataye umupira n'iyi ngofero nibyo nyayiza nitwabanje no kurwanira hano ambwira ngo ndimo ndakiza uwo muntu kubera cyangwa kare gisamba ndambwira ngo uyu muntu ndamuzi wirwana nawe inyonda yifite mu maboko gutyo n'abaturage batuye mu kagari ka Nyakabungo mu murenge wa Jari barimo gutabaza ngo bitewe n'ikibazo cy'umutekano mu cyukomeje gupata indi ntera aho ibi babitangaje mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki 15 z'ukwa 9 2023 inandaro akaba ari kubitwa rya Manirarora wakubizwe ngo na Francois n'itsinda ryabo bari bari kumwe mu kabari harimo na bene nyina ngahani ni impamvu yo kumukubita bakaba bari bagamije kumucucura bakuvuga ngo umugabo ahantu hariho hose aba haba mu gashyushya akorera buri munsi ku munsi ni inyangamugayo ni umuntu ushobora gusigira telefone uko ayi munsi ujye ugasanga ikoze nta kintu yagutwaye ibi byo bintu bamushinjije by'ubujura ni umunyamahoro ahubwo ni ukuvuga ngo abantu b'inaha bagira urugomo rubaho mu maraso si ukuvuga ngo ni n'ubusinzi ariko iyo banyweye inzoga nizo bifashisha sagariye umuntu iyo bigeze ku rwego rw'uko umuntu yafata inyoni akavuga uti ntabwo kubita inyoni biba byarenze urundi rwego ikibazo cy'umutekano rero w'inahangaha mu gitaba nuko twaka amafaranga abantu bashinzwe kwaka amafaranga baraza bakatwaka amafaranga ariko ni ukuvuga guhera saa moya burinda buke nta munyerondo n'umwe ushobora kubona kuvuga wagira n'ikibazo wenda n'abajura baguteye ngo witabaze uvuge ati murantabare murantabare nta muntu n'umwe wabona ariko birababaje kubona abantu barwana bakageza izo saha nta muntu n'umwe ushinzwe umutekano wari wakahagera gakurikirana ibyo bintu uyu wakubiswe yari asanzwe abanyetse n'abaturage nta kibazo njyewe nkunda kumubona yibera ari hirya aho bita kwa mamaga yari arimo yinywera akagage nta mahana ajya ni umuntu w'umusitari uri aho ngaho kabisa Bafaranswa bari bahari uwo mugabo araza ahagura energy ahagura neza inzoga batangamo z'ibice za gorira uvuga ngo gorira yaguze gorira ngigice agura ni energy aravanga noneho ubwo Faranswa niwe atangiye kuvuga ngo umuntu ni igisambo ndamubwira nti umuntu ntumuzi ko atuye hano hepfo nkabo wamanwe niho yubatse akora telefone mu gashyushyu ati umuntu umwite igisambo kubera iki ngo njyewe nari maje gukinga igikoni kuko nari mfite inyama ndi gucuruza mbona abagiye kurwana ndamufata ndamubwira nti rero wowe uhinuce hano hatagira umuntu ugukurikira bakaguhohotera kuko ngenda kuza umugabo turaza tugeze hano hirya Bafaranswa baje batwirukankana nanone bamuri inyuma tugeze hano Faranswa aravuga ngo rekanze n'inyundo yanjye munda inyundo aragenda arayizana hari ikintu dusaba inzego z'umutekano nk'uko abaturage badusha amafaranga y'irondo ibintu nk'ibyo byose byagakwiye kuba bakaba bahageze ariko niyo umuntu ageze aho kubitwa abantu bakaba bari kuvuga yuko n'ubuzima bwiwe buri mu kaga ashobora gupfa nta mutekano wageze nta banyerondo kandi abaturage buri munsi bavuga ngo twishyura nabyo ni ikibazo kandi nanone utubari niba itegeko rya leta rivuga ngo saa 7 mu mibyizi utubari dufunge bakaba bacuruza bakageza mu gitondo saa bukarinda buke nk'ubu baraye bacuruza amaradiyo basakuriza abaturanyi bakajyamo abantu barwana ni ikibazo rwose umwe mu bavandimwe ba Faranswa ahakana ibyo arimo kwagirizwa n'abaturage ubwo ababivuga nta n'umwe wari unahari nicyo kintu ubu nicyo kintu gitangaje abantu barimo kuvuga ko nabanagize uruhare ku bwo ngo yaba yakubiswe ntari ntago mbizi ko nta n'umwe wari uhari njye nasubiye urumva ni njye yarateye vide abari bamukurikiye bari bazi ko yamuhaye vide akankomeretse njye ngiye kuvuga ko atankomerekeje ndahagera mpageze ikintu cyantangaje hari abandi baturage bo mu mudugudu hakurya hariya barahari babibonye bari bagiye mu kazi mpagaze gutya arasimbuka arantumira ambirunda mu mukingo
Amakuru y'ikubitwa rya Manirarora ashimangirwa na Mutwara Sibo Minani Jean Claude avuga ko banashenguwe cyane n'ibyakozwe na Francois n'itsinda ry'abanyarugomo bari bari kumwe ngo kuko mu rukerera hagana ku isaha 11 n'igice bikira saa 12 basanze yakubitswe ndetse kajugunwa mu micinyiro y'urugo ngo bakajya kubona bakabona Francois arahagarutse n'inyundo n'icupa ry'inzoga ngo bagahagarara hejuru iyo bari bagize intere ngo bakamubaza nimba atari yapfa ngo bamuhorahoze igera ku muhanda mbona umuntu bamujugunye mu mihenzi haruguru y'urugo rwo kwa mukuru wanjye witwa Yakaremye Valence abanje nanjye kubaza amakuru y'abamukubise bambwira yuko ari musabye imana na segisi ngo nkimara kubona uko umuntu arembye kuko inshingano za Mutwara Sibo no gutanga amakuru ese mpamagara ukuri irondo n'uwo bakorana hano mu gitaba we yahise angeraho abo ngabo mukubita ntago nabonye ahubwo nge kubabona neza nuko bagarutse aho yararyamye aho ngabo ntegereje bamudugudu gutoye ko twahamagara imbangukira gutabara mujyane kwa muganga uwo musabye na sigisi bazanya amacupa ngo nagurapfa abaturage bose barebaga mu muhanda ibi byatumye twerekeza ku kigo nderabuzima cya Gihogwe dusanga Manirarora yamaze gutora mitende mu ijwi rye avuga ko aheruka bamukubita inyundo ibyakurikiyeho ndetse n'uko yageze kwa muganga atigeza bimenya ngo ubundi bakamucuza utwo yari afite ndetse na telefone ngendanwa ariko nagezeyo nuko navuyeyo sinkuzi nuko nageze kwa muganga hano nabyo simbyibuka pe ntabyo nzi banyambuye telefone n'umupira n'ingofero nambaye n'amafaranga 16,300 bari bazi ko banyishe kuko baje kugaruka nyuma barabaza ngo ese yapfuye abandi barababwira uti muhumure yapfuye yarangiye kubera ko njye naho nari ndyamye kosa ngiye nabyumvisha amakuru koko ngiye nape na narangiye uretse ko napfuye nkazuka pe Serafina Mukamuhanda umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Gihogwe avuga ko kuri ubu ngo bategereje ko yakagombye gucishwa mu cyuma kugira ngo barebe ko ataba yaviriyemo imbere yageze hano hafi saa moya niho yageze ku kigo nderabuzima ariko yahageze arembye bari bamukubise abashoboye kumutugezaho batubwiraga ko hari abantu bamukubise inyundo mu mutwe mu by'ukuri yari arembye rero yarameze nabi wabonaga yataye n'ubwenge kuko ntago yumvaga nyuma rero twamuhaye imiti y'ibanze tugerageza kumufasha nyine nk'uko dusanze tubikora abandi barwayi bose ubu tuvugana ameze neza aravuga ariko aracyategereje kugira ngo abonane n'umuganga ukurikirana indwara zo mu mutwe kugira ngo arebe ko nta kibazo yaba yagize wenda kindi cya kitatuma ataha cyangwa akaba yakomeza akajya no ku bitaro ubwo twakubukaga kuri iki kigo nderabuzima inzego z'umutekano zirimo polisi bari batangiye iperereza ndetse banashimangira ko hagiye gukurikiranwa abagize uruhare mu guhondagura Manirarora bakamugira intere mu rwego rwo kugira ngo umuco wo kudahana ucike burundu BTN TV mu murenge wa Jale mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence papi tocyari makuru avugwa hano mu Rwanda na makuru kunyura live kuri Facebook akaba ari BTN TV Rwanda hari abaturage baturiye ubuvumo wahereye mu kagari ka Garuka aho ngaho ni mu murenge wa Musanze wo mu karere ka Musanze kuri bavuga ko babangamiwe no kuba ubwo buvumo ngo bwarahindutse ikimoteri kimenwamo imyanda bagasaba ko ubuyobozi bwabikurikirana kugira ngo ikibazo gikemurwe reka byinshi kuri inkuru tubibaze Gaston Irembere Ubusanzwe ubuvumo bufatwa nk'ahantu nyaburanga hasurwa n'abamukerarugendo hakagombye kugirirwa isuku ndetse no kubungwabungwa gusa iyo hageze usanga ubuvumo bwarahindutse ikimoteri rusange kimenwamo imyanda y'ubwoko bwose iyo ganiriye na bamwe mu baturage bavuga ko kuba ubuvumo bwarahindutse ikimoteri ari ibikorwa bikwiye guhagurukirwa ndetse no kwamaganirwa kure kubera ko ari ukwangiza ibidukikije ndetse no guteza umwanda ukabije ubundi kivumo ni ikintu cyiza kivumo ntabwo gikwiye kwangirizwa kiriya kirane ikintu kirimo gikorora amadovize yo hirya tukomeze ibintu aje kubireba aje kwirebera zikari ibintu biri gurote hari yaje gufotora agafotora ibyo ibyo bari byo mwa nazo bwanze hari genzagamo nkabona birambangamiye iratubangamiye kubera ari umwanda kubera bamenamo imyanda ibisimba bikabizana bikagenda biri kubigutama hano mu mbuga ikibazo nk'ubipambe nk'ubingoni ikifashe ikijana hano hejuru ikagitanga no kunzu none se pambe si umwanda gusa uko wageze ubonye atari umwanda
Aba baturage barasaba ko hafatwa ingamba zihariye kandi zihoraho zo kubungabunga ubwo buvumo kugira ngo budakomeza kwangizwa bumenwa mw'imyanda. Ikindi kandi n'abajya bafatwa babumena mw'imyanda bakajya babihanirwa. Ikivuma ntari ngombwa ahubwo bakagombye kugira ikintu cyabyo bakamenya ikibazo cyabyo aho bizaba wenda bakazagira aho bazabigenera. Nuko bakorera isuku bakora mwako dusanire bose mukabategeka abantu bazabaramenamo. Ubwo bashyeho umurinzi ubwo bazabona bamufate. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'Akagari ka Garuka zirimo abagabo Alphonse yavuze ko iki kibazo batari bakizi gusa ngo bagiye kugihagurukira no kugenzura abantu bose badafite uburyo bwo gukusanya imyanda iva mu ngo zabo cyangwa se aho bakorera hanyuma hashyirwaho ingamba zikaze zo kubungabunga ubwo buvumo. Icyo kibazo ntabwo twari tukizi nk'uko muri kukitubwira ariko mu buryo bw'uko mukitugejejeho no kuba natwe twakurikirana dusanga ubuvumo butabikimutera. Birasaba ko tushyiramo imbaraga tukajya kwigisha abaturage bahaturiye noneho tukabakumira kumenamo imyanda kuko atari kimoteri. Bikaba bisaba ko umuntu wese agomba kugira isuku n'aho atuye noneho bo bakajya bakora uburyo bwo kujyana imyanda aho bagomba kwimena ahandi ariko bakirinda kwanduza ubuvumo cyane cyane ko ubuvumo buri muri gahunda y'ubukerarugendo kandi bukaba bwinjiza amadovize adufasha no kugira irindi terambere ry'abaturage. Kugeza ubu nta kimoteri rusange gihari ariko mu minsi yashize twakoze inama n'abacuruzi tubabwira ko mu gihe kimoteri kitari cyaboneka byibuze buri muntu wese yakagombye kuba afite nk'umufuka imbere yiwe ajya amenamo imyanda kubera ko abacuruzi ba hano benshi baba baturiye hano bafite n'ingo hirya noneho umuntu akayafata umwanda wo muri iyo mifuka yamaze kurundamo akaba yawujyana hirya kusambuye cyangwa ahandi hantu yaba afite mu rugo ikimoteri cy'ubwite. Kubera ko imyanda y'ubwoko bwose ibora ndetse n'itabora byose bimenwa muri ubu buvumo bwahinduwe nk'ikimoteri dore ko ngo hari n'abana bato birirwamo bashakamo amacupa ndetse n'ibyuma bishaje. Ibi nabyo ngo bikaba bikwiye kwamaganwa kuko bishobora gukurura uburwayi. Kubungabunga ubuvumo rero ngo bikaba bikwiye guhagurukirwa naho ubundi ngo bikomeje bityo byazateza ingaruka zikomeye mu bihe biri imbere haba ku bahaturiye abahanyura ndetse n'abaza kuhasura nk'ahantu nyaburanga. Ikindi kandi n'ibidukikije bikaba byakomeza kwangirika kurushaho. Gaston Irembere, BTN TV. Arakoze Gaston Irembere. Bamwe mu baturage batuye mu Kagari ka Nyagasenyi, Umurenge wa Kigabiro, mu Karere ka Rwamagana, mu Ntara y'Iburasirazuba, baravuga ko bamaze imyaka isaga itanu basaba ko bahabwa umuriro w'amashanyarazi, ariko kuri ubu bakaba barategereje bagahera mu gihirahiro. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Fulgence Mubashankwaya. Gukora ibirometero bisaga bitatu bajya gushaka umuriro wa telefoni bagira naho bacaginga bagacibwa amafaranga 50 ni kimwe mu bibazo bigarukwa n'abaturage batuye mu mudugudu wa Gahonogo, Akagari ka Nyagasenyi, Umurenge wa Kigabiro, mu Karere ka Rwamagana. Bavuga ko baterwa no kutagira umuriro w'amashanyarazi nyamara begereye umujyi wa Rwamagana icyo bo babona nko kwirengagizwa kuko ibindi bice bigeranye byawuhawe bagahera ko basaba ubuyobozi ko bwabafasha no bakajyana n'abandi mu iterambere. N'umuriro nta muriro tugira, umuriro ubihera iriya ku muhanda. Ubu umuntu ucana inaha n'ucana iyi miriro yaje ubu ukagenda wikopesha bakawuguha ukajya wishyura gake gake ugize amahirwe. Nta kimana yaba itagukoreye kandi Paul Kagame ibintu yakoze n'ubundi nabyo twizera ko bishoboka bizabaho kuko ubu ngubu aha ngo hitwa i Rwamagana ariko twiye tuhareba tubona atari nk'irwamagana ni nko kujya mu Gisaka mu cyara ahubwo aha tuhabara nk'aho atari irwamagana ni nko mu bindi byaro bindi byashobewe kuko natwe twarayobewe kandi ngo dutuye irwamagana. Umujyi uri hafi turabyemera ariko nubwo uri hafi ibyo ari byo byose ntago iterambere ryageze ahantu hose twe ntibiratugeraho. Uretse gushimira Imana nyine ko dufite amahoro nta nduru nta ntambara nta kiza Kagame yazigabanyije ariko ubundi natwe dufite ibibazo twasigayemo hagati turi mu nkengero z'umujyi wa Rwamagana ure tukadusaba natwe ko baduha umuriro nk'abandi bwana kuko ntafite umuriro nka telefoni sinacaginga sincana numva mu kizima ni gucana ka peteroli mu gatadowa urumva ko ari ikibazo. N'abakozi barege baraje hambere aha ngaha hafi yaba afite imiriro bagapima metero zihari kugira ngo bazaduhe umuriro barapimye yashize n'umwaka ariko ntibongeze bagaruka
Tuwa mu telefoni ya wakozi, ravuga ngo habuze ni konteri ngo zarabuze ngo ntazigihari. Nuko ngo mwami twabubona. Twakwifuza umuriro rwose, ingaruka zo tujya muriro ni nyinshi kubera yuko ubwo butadoba na za bushe. Ibyo ngibyo byabonye agaciro ubu ngubu nibyo bifite agaciro mu mabutike. Ikindi ufite umwana w'umunyeshuri ntiyashobora gukora etide nijoro. Iyo buje ntabwo wayikoreraho etide, nako katadoba ntabwo wayikoreraho etide. Ibibazo mbega ni byinshi ku bijyanye n'umuriro. Umuriro turi hagati y'abandi, hakurya umuriro urahari no hakuno umuriro urahari, ariko twebwe nta muriro dufite. Kandi tuba dufite abana biga bakeneye gukora ama etide, umwana agatsindwa ukabura uko ubigira kubera ko atabonye igihe cyo gusubira mu masomo. Twifuza ko mwadukorera ubuvugizi tukabona umuriro nk'abandi n'ayo mazi natwe tugashobora kwiteza imbere. Uwo muriro uhari twashinga n'amasaro de coiffure, tukiyogoshesha, tukaba twasuka, natwe tukiteza imbere. Mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu abaturage badahabwa umuriro, nyamara nabo batuye umurenge w'umujyi wa Rwamagana, ku murongo wa telefone umuyobozi w'akarere ka Rwamagana Mbonye Muvunyira Jabu akaba yabwiye umunyamakuru wa BTN TV ko iki kibazo akizi, ngo gusa bakaba bagenda bageza umuriro mu bice utarimo bitewe n'ingengo y'imari bafite. Ahera ko yizeza abaturage ko umwaka utaha w'2024 nabo bazaba bawugejejweho, abasaba kwihangana. Ku bufatanye na REG ahantu hose hatagira amashanyarazi ubu turahaze, twarahamapinze kandi buri mwaka w'ingengo y'imari hari layini nshyashya zigenda zubakwa z'amashanyarazi. Bivuze rero ngo niba aho ngaho nta layini ihagera, hakaba hari amago y'abaturage benshi, naho rwose naho tuzahageza, nta na hamwe tutazahageza. Gusa ntabwo tubikorera umunsi umwe kuko ingengo y'imari ntibihagije ngo uyu munsi umwe turare tuyahageje, ariko nibura buri mwaka tugenda dushyira amashanyarazi ahatageraga. Ubwo rero naho rwose mubabwire ngo hari icyizere, ntabwo nakubwira ngo n'ejo cy'ejo bundi bishobora kuba nyuma y'amezi make cyangwa menshi, biterwa n'ingengo y'imari ihari, bikanaterwa n'igice twavuga ngo iki gice tukagenda dusaranganya, ariko icyiza kirimo ni uko bitazageza mu mwaka wa 2024 naho batahageje amashanyarazi muri uyu mwaka utaha. Kuba aba baturage batuye mu ntambwe nk'uvuye muri satire y'ubucuruzi ya Rwamagana, nyamara bakaba nta muriro bafite, ahubwo arahawe ibindi bice bibakikije bo bagasigara hagati, bikaba ari kimwe mu bituma abaturage bagira impungenge ko no muri gahunda y'imyaka 7 yo kwegereza abaturage ibikorwa remezo NST1 yarangira ntawe wabonye. Fulgence Mubasha Nkwaya, BTN TV, mu karere ka Rwamagana, mu murenge wa Kigabiro mu ntara y'Iburasirazuba. Kuri uyu wa gatanu, ubuyobozi bukuru bwa Canal Plus Rwanda bubicishije mu gikorwa cyabo cyitwa Canal Plus Impact, bashyikirije abanyeshuri bagera kuri 20 ibikoresho by'ishuri. Ababyeyi bashimira iyi Canal Plus Rwanda, bavuga ko bafashije abanyeshuri babo kuba bazajya ku ishuri bafite ibikoresho nkenerwa. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubajije Ibarushimiye Bihoyiki, Kevin Christian. Ni igikorwa Canal Plus Rwanda ifatanijemo n'umuryango Abat Organization, aho bamwe mu bana basanzwe bafashwa binyuze muri iki gikorwa bavuga ko byabafashije gukurikirana amasomo batuje bagereranije na mbere. Mbere yuko imfasha kugira ngo mbone ibikoresho byarangoraga, ariko bamaze kugenda bamfasha ibikoresho nawe baboneraga ku gihe, kandi nkajya ku ishuri nzi neza yuko ndi bugere mwiga nta mbogamizi iri buhabe, ibikoresho byanjye nkabibona nta kibazo. Bakibaza ahantu bari buyikure bikabacanga, ariko nyine Canal iraza iradufasha, kuko byatumye intego zanjye zo gutsinda zigerwaho neza, kubera ko cya kibazo cyo guhangayikira ibikoresho ngo simbifite cyakimaze kuvaho. Ubwo rero bituma intego zanjye zigerwaho neza nk'uko nabyifuzaga. Mukamakuza Terezi n'umuyobozi wungirije wa organization Abato, nawe ahamya ko gukorana na Canal Plus Rwanda muri iki gikorwa mu gihe cy'amezi atatu bamaze bafatanya bitafashije aba bana gusa, kuko byanafashije ababyeyi babo, kuko usanga abafashwa ari abana baturuka mu miryango ikennye, ndetse ko atari abana gusa Canal Plus Rwanda ifasha, kuko n'ababyeyi babo hari inyunganizi bajya babona kugira ngo bite ku bana mu gihe bari iwabo mu miryango. Bafite umutwaro rimwe na rimwe w'abana, kuko abana dufasha n'abana tuko miryango bakene, imiryango itishoboye, imiryango y'ababyeyi rimwe rimwe rero abana bonyine abamama. Kubw'izo mpamvu rero abana bashoboye kubona minerval yuzuye, ntibirukanwa ku ishuri, babona ibikoresho, babona iforume,
bagarara neza hamwe n'abandi bana bituma batsinda kandi biga neza. Ubu tumaze kugira abana bagiye muri secondaire bagera kuri 4. Uwanziga Valentina mu izina ry'abandi babyeyi nawe yemeza ko Canal Plus Rwanda yibunganiye bikomeye ukurikije amikoro yabo kuko mbere byaremerwaga cyane. Mbere byari ntago byari bimeze neza. Uko nko mu bisanga uko navuze ngiye abana mfite bagiye biga nabi bagenda bacikiriza Minervale nyinskirinda zibyanga ariko nk'uwo mfite barajya muri 9 bamufashijwe mu myaka 3 urumva mbere yaho nk'umuntu umwana wa 8 urumva mbere yaho nawe yigaga nabi ariko aho Canal Plus na organization y'abato aho batangiye kumufashiriza nta kibazo tugeze twongera kugira cya Minervale. Turabashimira cyane icyo gikorwa bakoze ibyo gutanga nyine amakayi mamarete n'ubundi bufasha bundi tugenda tubona ku ruhande. Umuyobozi mukuru wa Canal Plus Rwanda Sophie Chacua yatangaje ko impamvu bakora ibi ari ugutegura ejo hazaza h'igihugu ndetse n'isi aho yatangaje ko bazakomeza kwita kuri aba bana ndetse n'ababyeyi babo muri rusange. We are doing that because if we are not investing in the children we are not investing in the future of the nation. Turi kubikora kuko iyo udashoye mu bato ntabwo uburi gutegura ejo hazaza h'igihugu. Nka Canal Plus rero ni inshingano zacu twihaye tubicije muri iki gikorwa cya Canal Plus Impact. Uyu mushinga uri gukorera mu bihugu 25 Canal Plus ikoreramo ku mugabane wa Afrika. Ni gahunda yo gufasha abana tubicije mu burezi bazaba barimu abanyamategeko ndetse banavamo na perezida. Tuzabafasha guhera ku nzozi zabo kugeza ku musozo bakore cyane tuzababa hafi tubafashe ndetse n'imiryango yabo. And we will help them, we will help the children and their family. Aba babyeyi bagije icyifuzo cyabo ku buyobozi bwa Canal Plus Rwanda cyo kuba bakomeza kubafasha kuba babona igishoro kibafasha kubona uko bakita kubana mu gihe bageze mu ngo zabo. Ibyo ubuyobozi bwa Canal Plus Rwanda bwatangaje ko bugiye kurebaho hakarebwa uko bafashwa kuko gufasha umwana ku ishuri ariko yagera mu rugo agahura n'ibibazo bikomoka ku bukene bishobora gutuma intego y'iki gikorwa itagerwaho. Ibarusha impuhwe Bihoki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Aha ni naho dusoreshe amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Fedenari ku buhanga bw'ibyuma. Reka nshimire kandi ikipe ngari yabateguriye amakuru kugira ngo abagereho 5 kuri 5. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, ndabakunda.